urabasuhuza kandi abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda mu magambo ahinnye ni arabibi mu magambo y'uruzungu ni rwanda burije biridazi cyangwa ni batiseri dipo enteri rwandee none turi kuwa mbere ni tariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi kwa cumi mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu duteraniye mu cyumba cya sido za radiyo televiziyo arabibi ku bufatanye bwa radiyo televiziyo ubumwe bwa tv bw'imiduka tv ndetse na bonnet tv n'abandi bafatanyabikorwa cyane cyane ndavuga aho twemeta kuri facebook and direct kuri uyu mugoroba rero wo kuwa mbere dukomeje za gahunda zacu z'icyunamo icyunamo kirebana no kwibuka abacu bazize jenoside ndavuga jenoside yakorewe abahutu mu rwanda no muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo bikozwe n'ingabo za fpr inkotanyi kuri uyu mugoroba rero muri iyi gahunda yacu yo kukwibuka twibutse abakurikiye ikiganiro y'uko gahunda yo kwibuka urwego rbib rwayihariye ukwezi kwa cumi tukaba rero twaratangije ku mugaragaro tariki ya mbere y'ukwa cumi uwo muhango uzasozwa ku mwisho w'uku kwezi uyu mugoroba rero turi kumwe n'umutumirwa twatumiye kugira ngo aze atuganirire insanganyamatsiko y'uyu munsi wa none iragira iti impamvu tugomba kwibuka na gahunda y'iminsi mirongo itatu na gahunda y'iminsi mirongo itatu n'umwe hamwe n'ibyo byose rero ndagira ngo mbanze tubanze duhereze umutumirwa twatumiye hano muri sitidiyo zacu kugira ngo abanze yibwire abakurikiye ikiganiro asuhuze kandi anihanganishije abanyarwanda muri rusange ijambo ni iryanyo nuva mwakwibwira abanyarwanda murandaba asuhuje murakoze kumpa ijambo byari bingwiye gukuraho myutse arengera nina dinikerikasinge nkaba ndi perezidante we ishyaka ishema ry'u rwanda nkaba nishimiye kubana namwe muri iyi gahunda nziza aha turi mu yo kwibuka jenoside yakorewe abahutu ikozwe n'ingabo za rpf inkotanyi nkaba nkatwe mu ishyaka ishema ry'u rwanda tubashimira kuba mwarafashe iya mbere nka rd arabibi mu gaheka iki gikorwa cyiza kizagirira abanyarwanda akamaro muri generasiyo ziza murakoze cyane arakoze cyane madamu kansinge ni umuyobozi w'ishyaka ishema pati ugiye kuganiriza abanyarwanda muri rusange kuri uyu munsi ndumva mushonje muhishiwe ni mu kanya gato cyane turi kumwe kandi n'umuvugizi w'urwego rw'abatse ibiteme rihuza abanyarwanda arabibi ndabona ngo asuhuze abakurikiye ikiganiro muri kano kanya ijambo ni iry'ahanyu bwa nafaranswa burakoze bwa ngarama ndakuramukije kandi mbanje kuramukiza kuramutsa umutumirwa wacu madamu kansinge mdamukije abanyarwanda aho bari hose mdamukije abanyamuryango b'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda mu bihugu baherereyemo hose ndaramutsa abumva ururimi rwacu bose aho baherereye ku isi hose muri aka kanya kandi twongeye gufata mu mugongo ababuze ababo muri aya mahano fpr inkotanyi yatangiye gukorera mu karere kacu iherereye mu rwanda ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda ikaba yakomeje muri aka kanya tuvuga kuko ayo mahano ubwicanyi fpr yatangiriye mu rwanda kuri iyo tariki imaze kuvuga yarabikomeje muri zayire ariyo yahindutse repubulika ihana demokarasi ya kongo kugezana n'uyu munsi iracyabikomeza haba mu rwanda haba no muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ababuze ababo bose rero ababigiriyemo ingorane ngorane bose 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 turabihanganishije tubafashe mu mugongo muri aka kanya rero twishimiye umutumirwa wacu n'umwaka ushize dutangira iyi gahunda ubwa mbere twatangiranye uku kwezi kw'icyunamo kandi turakurangizanya turizera yuko n’uku kwezi nabwo twaragutangiranye kuko baje mu mihango yo gutangiza icyunamo ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa cumi tukaba twizera yuko gahunda basanzwe bafite nanone tuzayirangizanya kuri twe biza muri ya ntego twihaye kuko twavuze yuko tugomba kwibuka twiyunga tugashyira hamwe imbaraga zacu kuko ni bumwe mu buryo bwo kugira ngo abanya kwigendera bazahabwe icyubahiro bakwiye kandi dukomeze tunabashakire n'ubutabera muri aka kanya rero nagiraga ngo ubwo duhuriye muri sitidiyo za radiyo rbb n'andi maradiyo y'abanyamuryango b'urwego rwacu dutangire twibuka ba nyakwigendera dufate umunota wo kubibuka murakoze ngo rero ngarama wasubirana ijambo ukayobora ikiganiro tugire ikiganiro cyiza arakoze cyane bwa na francis kosaver turi ku nkiko ni umuvugizi w'urwego rw'abatse ibitebe rihuza abanyarwanda arabibi akaba aherereye mu burusiya nk'uko rero nariyimaze kubivuga intego dufite muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu ni nka sirubuga yacu iravuga ngo twibuke twunga ubumwe ndagira ngo rero umwanya tugezemo ntituramerane duhereze umutumirwa ari nawe mushyitsi mukuru ijambo kugira ngo adushyikirize ubutumwa adufitiye kuri uyu mugoroba madamu kansinge umuyobozi w'ishyaka ishema pate ijambo ntiryanywe murakoze cyane sinabona kumbashimira kuba nkuduhaye rino kano kanya kugira ngo natwe nk'abatarifana twifatanye n'abanyarwanda bose muri rusange kuzirikana abacu bagiye bazize akamaramara nk'abantu twitegura kuzayobora igihugu tukaba twifuza ko ari mu nshingano zacu gukora ibyo bishoboka byose kugira ngo ibiri kuba bihagarare ibyabaye ntibizasubire ntihazagire abandi banyarwanda bapfa kariya kageni bazize gusa uko ubwoko bwabo bazize gusa kuba bari ahantu igihe kibi batagombye aho bari bari batagombye kuba bahari nta kindi kintu ndetse n'ababica bataza amazina yabo bataza aba bo ubu babica kubera ko babwiwe ngo niba ariya bagomba kwicwa niba ariya bari kuri lisite ni nimero ya kangahe igezweho ni muri urwo rwego rero twebwe abarwanashyaka bishyaka ishema ry'u rwanda na komite Nyobozi yose twafashe mu buryo bukomeye iyi gahunda tukifuza ko yagira agaciro kubera ko dukeka ko ubumwe bw'abanyarwanda budashobora kugerwaho igihe cyose hari igice kimwe cy'abanyagihugu bagiriwe ubugome kitigezwe gihabwa agaciro ko ubwo bugome ababukoze bakomeza gukeka ko ibyo bakoze ari ibintu by'ubutwari ko bakomeza gutekereza ko ibyo ibyo bakozwe bazabishobora no kubisubiramo ntihagire ikiba cyangwa ko ibyo bakozwe bakoze ibyibagirana kuko byasize mabi mu mitima y'abanyarwanda ndetse byongera urwangano rw'abanyarwanda hari abantu bababaye hari abantu bagize ingaruka zikomeye n'ubwo bugome bwakozwe kandi bizabakomeza kubageraho ingaruka mu bazadukomokaho kugira ngo rero bitaba inzika bitavamo ikintu cyo kubika inzika iyo nzika ikazahora iteza imwiryane mu banyarwanda iyo nzika ikazahora irema inzirakarengane zishwa akamaramara zishwe n'abavandimwe bazo ni ngombwa ko abantu bose bagiriwe bagizweho babaye vizitime z'ubwo bwicanyi mu by'ukuri budasobanutse bagomba guhabwa agaciro bakibuka kandi icyo bazize n'uburyo bapfuyemo bikavugwa nta guca ku ruhande bikavugwa uko byabaye nta gutinya nta korosa amagambo nta gushakisha hirya no hino ahubwo bikavuga uko biri tukaba rero twariyemeje kubana ntabwo iki gihe cyose tuvuga uko ibintu byagenze uko biri aho byabereye uko byagenze ababirokotse bakaba bariho baratanze ubwo buhamya bw'ukuntu ibintu byagenze tukaba twariyemeje nk'ishyaka ishema gukora urugendo rw'iminsi mirongo itatu n'umwe yuko iminsi mirongo itatu n'umwe ni iminsi igize ukwezi kwa cumi buri munsi tugahagarara muri sitasiyo ya zimwe ziswe kiringi sitesheni za efuperi inkotanyi mu by'ukuri imiryango mpuzamahanga yakoze ako kazi gakomeye ibarura hagati y'u rwanda na kongo ibarura ikiringi siteshoni zizwi kuko zihari abazirokotse bagatanga ubuhamya zigera ku zirenga ijana na mirongo itanu hari iziri mu rwanda n'izo muri kongo muri izo rero twe twagerageje gufatamo mirongo itatu n'umwe inyinshi muri zo twagiye tuzihitamo bitewe n'uko arizo zenda zifite amakuru menshi kuruta izindi zatanzweho ubuhamya kuruta ubundi cyangwa zapfuye abantu benshi kugira ngo bidufashe kugira ngo twerekane cyane cyane ariko tuzirikane abo bantu bose baguye muri ubwo bwicanyi tubifashijwemo n'abatangabuhamya tubifashijwemo kandi tugerageza no guha agaciro akazi gakomeye k'abo bashakashatsi k'iyo miryango mpuzamahanga yafashe igihe cyayo igashyira ayo makuru ikabikusanya ikabishyingura mu nyandiko zinyuranye no mu butumwa no muri raporo zinyuranye ariko ugasanga akenshi na kenshi izo raporo nubwo zihari abantu batazikoresha ngo zibuke ngo kugira ngo hari abantu benshi bashyira ingufu nyinshi kugira ngo ibyo bintu byibagiranwe cyangwa bitesha agaciro kandi mu by'ukuri ibyo bintu byaguyemo abantu abantu b'inzirakarengane abantu bafite imiryango bakomokamo abantu bafite batigeze bashingwa kandi ari abana b'u rwanda kandi bishwe n'abanyarwanda bagenzi babo bakabica kubera ibyo babwiwe kubera ibyo bashyizwe mu mutwe kubera impamvu zinyuranye kuba rero turi twari twarafashijwe urugendo rw'iminsi mirongo itatu n'umwe ni ukugira ngo tuzirikane bwa mbere abo bantu bagiye abenshi batagira amazina abenshi bagiye imiryango yose yacitse burundu hakaba nta n'umwe wasigayeho kugira ngo abe yabavugira bakaba baribagiranye abo bantu bose turabazirikana kuko ni inzirakarengane ariko ku rundi ruhande no kugira ngo dukomeze dukomange imitima y'ababikoze tubabwira ko bahemukiye u rwanda tubabwira ko ibyo bakoze atari byiza kandi tubasezeranya ko ubutabera buzashoboka bugomba kuba ibi byose tukabikora dushyize imbere ubumwe bw'abanyarwanda dushyize imbere ya nevelegeyini bakunze kuririmba atari uko twibagiwe uruhande rwa jenoside yakorewe abatutsi ariko ari uko tugira ngo tuzamure hejuru n'izo nzego karengane zose zitari abatutsi kandi nazo zazize ubwoko bwabo kugira ngo abanyarwanda bo noneho bicare hamwe babone kwiyunga bumve ko umuntu ari umuntu uko yaba ameze kose ari umuntu kandi ko nta muntu n'umwe wagombye kwicwa azira uko yavutse azira ubwoko bwe icyo ni kintu cya mbere twe dushyize imbere kuko dusanga ko kuba twavuga jenoside yakorewe abatutsi gusa ntabwo bishobora na rimwe kuzubakirwaho nk'inyungu z'abanyarwanda nako nk'ubumwe bw'abanyarwanda igihe cyose hari ubundi bwoko hari abandi bantu bishwe n'ababishe bakaba batigeze bahanwa bakaba batarigeze bahabwa isomo ryo kuvuga ngo biriya mwakoze ni amakosa kandi mugomba kuyahanirwa kugira ngo n'abandi bazi badukomokaho batazongera bakaba victime y'ibyabaye cyane cyane ku ruhande rw'abatarakoze rw'abatarahanwe ni muri urwo rwego rero twebwe abo mu ishema ry'u rwanda twafashe iya mbere tugafatanya n'amwe kugira ngo abo bantu tuzakore urwo rugendo buri munsi buri munsi tukibuka abantu baguye twahisemo izo izo site mirongo itatu n'umwe kezihoraho izo twakoze twatangireho n'izo tugikomezaho ariko bizagira ngo tuzihindure nitumara kubona ko abantu bamaze kuzibuka tuzihindure dukore n'izindi kugeza igihe izo zose mirongo itatu n'ijana na mirongo itanu zirenga zizwi zimenyekane n'ababikoze bamenye ko ibintu bizwi bamenye ko bitibagiranye bamenye ko hari ababirokotse kandi byagizeho babyagizeho ingaruka n'ababeshwe jenerasiyo zabeshwe nazo zavutse nyuma zabwiwe amateka atari yo zimenye ko hari ibyo bahishwe bagire nabo tubakangurire kugira uruhare mu kumenya neza ibyabaye byose bigamije kugira ngo twirinde ko hari umuntu uzongera kubyuka akabona nko mu ngenda uwa mbere wabitemanya ukabyuka mu gitondo ejo wari ufite umuryango ugacya mu gitondo ukabyuka nta muryango nta muntu usigaye mu muryango kandi nta mpamvu n'imwe ijusifuya ibyo bintu ari akamaramara ari uko abantu bahanganye kandi bibicarira ubusa mu mpamvu zitazagira umuntu n'umwe zizungukira haba ababikoze haba n'ababikoreye twese bikatugiraho ingaruka ni muri urwo rwego rero twebwe bamwishyaga ishema tubishyize tubishyiraho umutima tukavuga tuti ubwiyunge bugomba kubakirwa ku mateka nyayo yose nta n'umwe wibagiranywe kugira ngo ibyabaye bitazasubira kugira ngo turinde abazadukomokaho amahano ha hariya twebwe twabonye twebwe twanyuzemo twebwe twarokotse murakoze arakoze cyane madamu kansinge ni perezida w'ishyaka ishema pati reka tubanze turuhuke gatoya noneho dukomeze mu kanya tube twamubaza reka turuhuke gatoya mu kanya dukomeze tujye twamubaza wenda ibibazo ariko hagatahore katwumve kano karirimbo ese uwitwa kizito mihigo abibonate cyangwa se n'ubundi nzira ko bo yatuvuyemo ariko ndizera ko kizito ku bw'umubiri yatuvuyemo ariko kuri roho ntabwo yatuvuyemo kuko ibitekerezo bye byo kunga abanyarwanda wari ugannye ku ijambo rivuga ubwiyunge ni ibintu kizito mihigo yaririmbye cyane imyaka n'imyaka arinda n'ubwo abizira yatuvuyemo kubw'umubiri ariko turacyamufite mu mitima yacu kubera inyigisho ziwe reka rero twumve ibyo kizito avuga ku bijyanye na jenoside ndetse n'ubundi bwicanye

kibi kiruta ibindi urupfu niicyo kibi kiruta ibindi ariko imana yira ubuzima ariko kugira ngo uwo muryango ukinguke hagombe ijwige imana mu kinyarwanda gupfa niukwitaba imana mu kinyarwanda ukwitaba imana mu kinyarwanda gupfa niukwitaba imana uupfu n'ico kibi kiruta ibini urupfu nico kibi ariko arakoze cyane umuririmbyi kizito mihigo iyi ndirimbo ye yitwa igisobanuro cy'urupfu tuyicuranze yose tukayirangiza wenda niho umuntu yasobanukirwa neza ariko mu by'ukuri aba ikiganiro buri wese ashobora no kujya kuri yutube akayicuranga n'indirimbo ikubiyemo ibintu mu by'ukuri byerekana inyigisho ko kizito yari yaracengewe n'ibintu by'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda agera n'aho abishyira mu ndirimbo arabizira ariko ibyo yaririmbye mu by'ukuri ni ukuri nyako ari nako twifuza ko kuri uyu munsi wa none twagenderaho urupfu rero ni ikintu kibi kiruta ibindi yuko iyo umuntu apfuye nta twongera kumubonera dusigaye twibuka ibikorwa bye izina rye amateka ariko mu by'ukuri ntabwo twongera kumubona ariko waravuga ati n'iyo nzira iduhuza n'imana reka ngarukira aho rero nanishyizeho ako karirimbo kugira ngo tunibukiranye ndagira ngo rero mu kanya tugezemo ndagira ngo tubaze madamu perezidante bimwe mu bibazo ko yamaze kudusobanurira yagerageje gukora egisipoze ngufiya ishoboka turagira ngo rero kugira ngo kugira ngo abakurikiye ikiganiro bashoje gusobanukirwa neza natwe twese turimo ndagira ngo mbanze mubaze kimwe mu bibazo mu bijyanye no kwibuka ubu muri kino gihe abantu cyangwa se abantu twese twahagurutse tukiyemeza ndavuga mbere ku muryango wa cyangwa urwego rw'abatse ibidemerewe mu z'abanyarwanda ubutegetsi bwa kigali bubafasha bubafata nk'abantu bahakana jenoside yakorewe abatutsi abantu bose biyemeje guhaguruka bakemeza ko habayeho jenoside yakorewe abahutu no gushishikariza abanyarwanda n'abahuza ababo bose kugira ngo muri iki gihe cy'ukwezi kwa cumi bafite umwanya wo kubibuka no kubunamira babafata mbese nk'abarwanya bafata abateguye nyine abemeje ibi ndavuga izi nzego nk'abarwanya cyangwa se abahakana jenoside yakorewe abatutsi ibyo mubamvu bivuga y'iki madame ukanzisenge ko namwe muri mu bantu bemera kuko ko habayeho jenoside yakorewe abahutu ijambo ntiryanya murakoze cyane icya mbere ni uko jenoside yakorewe abatutsi ivugwa n'abayikorewe ntabwo yavuga n'abayikoze muri abo bayikoze harimo abantu abayoboye abayobozi b'inzego mu rwanda rw'ubungubu muri politiki y'u rwanda mu ishyaka ikaba yarakozwe n'ishyaka rya efuperi inkotanyi kuko bari abasirikare bayo ntabwo rero ari bo bashobora kuza ngo bavuge bati twakoze jenoside nta muntu wakora jenoside ngo hanyuma ngo aze abe ari na wemera ko yayikoze ni ukuvuga ngo jenoside ivugwa n'abayikorewe kubera impamvu zizwi runaka ifite ukuntu ibintu biherwaho kugira ngo iyo jenoside yitwe jenoside icya kabiri ni uko utashobora kubuza abantu kuvuga ibyakorewe abahutu ngo ni uko batavuze kuvuga ibyakorewe abahutu ukumva ko ibyakorewe abahutu bivanaho ibyakorewe abatutsi no ntabwo ari ibintu byakorewe abatutsi ntabwo ari ko gahunda zimeze ahubwo ni ikintu cyo kugira ngo bacecekeshe abantu bavuga ibyo bakoze amahano yo bakoze ariko ku rundi ruhande bakoreshe amahano yakozwe yakorewe abatutsi kugira ngo nanone bakomeze basibanganye ibimenyetso cyangwa babe batanga impamvu bakoze amahano aho kugira ngo babemere ko bakoze amahano bareka abantu biyumve cyangwa bisubireho ibintu abantu bagira ubumwe bagire n'amahoro ibyo rero ni uburyo bwo gutera ubwoba ni ubwo bwo gucecekesha abantu ariko buri wese yumva ko kuvuga ibara ry'umweru bitakuraho ko habaho n'ibara ry'umuhondo cyangwa n'ibara ry'icyatsi ntabwo rero ibyo bintu nta hantu bihuriye uretse nyine iterabwoba ikibi ni uko iryo terabwoba riza rishyimangiwe n'amategeko birumvikana ko nta kundi byari nta kundi bari kubigenza bagashyiraho n'amategeko ahana abavugisha ukuri abavuga ukuri kw'ibyo amahano bakoze bagakoresha nyine ubwo buriganya kugira ngo babone uko bacecekesha burundu no mu bijyanye n'amategeko abatunga urutoki amahano bakoze kuko bo batemera ko ibyo bakoze ari amahano icyo rero akaba ahubwo aricyo kibazo gikomeye cyane kuba abantu bafata abandi bica abantu b'inzirakarengane bagafata agasozi kose bagashyira baga hamwe abana abagore abasaza abakecuru abasore n'inkumi mu byukuri batazaho ibintu biva naho bijya batari bata bata, muri politike ahubwo bakabafata bakabashyira hamwe bakarunda bakamishamo amasasu bagatera amagrinade bagakubita udufuni bakica noneho bo bakaza gushyirao amategeko abuza abantu kubabwira ko ibyo bakoze ari amahano kuko bahitanye karengana ntibemera uh, ko bakoze ari amahano ari nayo mpamvu rero kuri twebwe abantu barebakure cyane cyane abantu bifuza ko ibyo bintu bitazongera kuba mu rwanda ari ngombwa kubwira abo bantu ko ibyo bakoze ari amahano uko bikose uko babibirindura kose na amahano mwarayakoze no kubwira botungana n'abazadukomokaho ko igihe cyose ibyo bintu byakorwa byaba ari amahano ahubwo ku icyo twifuza ari uko ababikoze bahanwa cyangwa se bakagenerwa ubucamanza butuma mu mateka y'abanyarwanda abantu batazongera kuziza abandi ibintu nk'ibyo ngibyo kwica abantu gutyo kandi ari inzira inzirakarengane ibyo rero ni mu nshingano yacu yo kugira ngo dukomeze twumvishe abo bantu ko ibyo bakoze ari amahano uko babigenza kose bashyirwaho amategeko bashyirwaho iki uko babibiringura kose bihora ari amahano kandi ko ayo mahano agomba kuvugwa agashyirwa ahagaragara abandi bakamenya ko uzongera gusubiramo ibyo bintu uko yabyita kose azaba yakoze amahano ke kandi agomba kubibazwa ndetse akabihanirwa murakoze murakoze cyane ku gisubizo mutanze muvuze ko mu rwanda habaye amahano kandi ko abantu bose bagomba gukurikiranwa abakoze bigizemo uruhare muri ayo mahano bose ko bagomba gukurikiranwa duherutse kwakira hano muri sitidiyo za radiyo televiziyo arabibi ku bufatanye n'aya maradiyo navuze ubumwe TV impinduka duherutse kwakira umwe mu banyarwanda ni umushakashatsi uzwi ku izina rya rugombo jean damascene yatweretse ubushakashatsi yakoze akora referanse ku ibarura ryabaye mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na rimwe ndetse akora ku buryo muri mirongo cyenda na gatatu rimwe ni leta ibindi byakoreshejwe na onapo agaragaza ko mu mujyi wa kigali hari hatuye abaturage ibihumbi magana abiri na mirongo itanu na bibiri ye arakora referanse kuri iyo mibare aranayigaragaza ni dokimante agakora akavuga ko muri kigali hari hatuye ndavuga uperefegitura wa kigali harihatuye abatutsi ibihumbi mirongo ine ariko kuri uyu munsi wa none yakoze nabwoubushakashatsi ku nzibutso zubatse mu gihugu cy'u rwanda zose yakoze karitogarafi mbese y'inzibutso mu gihugu akerekana umubare w'abantu bagebari bari mwizo zibutso irahari yandetse byose ni ibintu ubundi buhanga ko birimo bitewe n'abantu ihaidiuanaabantubahinguyeho za gisozi n'ahandi non akerekana ko muri kigali ku rwibutso rwa gisozi bamaze kwerekana ko hashyinguye abantu ibihumbi magana abiri na mirongo itanu na byerekana ko mu by'ukuri imibare y'abatutsi bashyinguye muri kigali isume abaturage bari bahatuye ibyo rero akaba yaravugaga yuko ari uburyo leta iriho yagiye itubura imibare hirya no hino mu nzibutso akurikije sitatisitike zerekanwa n'aho mabarura yagiye akorwa kandi agendeyeho ku mibare iri mu nzibutso nyine ziri mu gihugu cy'u rwanda ndetse n'uyu munsi wa none bikaba bikomeje kugaragara ko buri mwaka cyane cyane mu kwezi kwa kane mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi imibare igenda yiyongera buri mwaka niko baba bavuze ngo bavumbuye icyobo cyashyinguwemo abatutsi ngo banu bari barabihishe ngo bubatseho amazu ndetse n'ejo bundi ubwo twari mu kiganiro namuhaye n'urugero rw'icyangugu iwacu ahitwa imibirizi ejo bundi mu kwezi kwa kane ibinyamakuru byanditse bivuga ko hari ahantu bagiye kubaka amaterasi basanga ngo hari mibiri igihumbi na zeda, yatruke, uri, mjawa, magana abiri na mirongo irindw bantu bahyinguye aho hantuhavugwa geda nahazi ahanyuze na jenoside kirangira mubhumbiamagana abiri hari nabantu bharokokeye aho zamibiri tuziany ynauakesi zabomuri acaca wenda abantu bagombye kbifiteho amakuru aha rero icyo nashaka kugarukaho uri kuvugwa rutubwiye ku kibazo kijyanye n'ubwiyunge bw'abanyarwanda uvuga ni ishyamba ryaguriye u rwanda nyine ibyaha byakozwe n'ababikoze none nkoze referanse kuri ubwo bushakashatsi bwa Rugomboka bwerekana ko mu by'ukuri mu myaka iri imbere nkicumi iri imbere Mfite ubwoba yuko umubare wabazize jenoside yakorewe abatutsi ushobora kuzaba uruta umubare uwo bari batuye igihugu cy'u rwanda none ibi mwabivugaho iki madame kansinge ibijyanye n'iyo mibare igenda yiyongera buri mwaka noneho muganisha ku kibazo cy'ubwiyunge ese ubwiyunge mu rwanda nyabwo cyangwa ubwiyunge nyakuri bwagenwaho gute mu gihugu cy'u rwanda ijambo ntiryanyo murakoze cyane nk'ubwanyu muravuze muti imibare yabo n'ibikorwa byabo bigenda bibatamaza nyine niko twa niko nta birezi mu byo mumaze kuvuga bo ubwabo bagenda bitamaza bahindura imibare buri gihe bagakora imibare itumvikana idashoboka ibyo byose ni ihuzagurika ni ihuzagurika ririmo ubushake bwo gushaka guhisha guhisha cyangwa gukumira amahano bakoze ibyo bikaba ari nk'ikintu urabwa ni igikorwa cyiza kuko nabo bari konsiye yuko bakoze amahano niyo mpamvu baba barimo kuyahisha ku rundi ruhande ariko bayahisha bagira ku ku ruhande rwabo ntabwo bikuramo bikura ingaruka ubwo ibyo bikorwa by'ubugizi nabi byagize kuri sosiyete nyarwanda nta nabo bari mu bwabo ku giti cyabo kuko iyo ntambara barwana yo guhisha iyo ntambara barwana yo gushyiraho amategeko ya aparitide abuze umuntu ati atubitsamura ndakumena umutwe kuko ibyo se ishaka kubyumva ntabwo ntabwo nabo bituma basinzira uretse n'ubushakashatsi bwinshi bwagiye bukorwa pureve zirahari n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u rwanda narwo rufite rwakoze akazi gakomeye hari konferanse nigeze kujyamo hashize igihe ku bijyanye n'urukiko rwarusha mu by'ukuri yari konferanse yari igenewe abanyamahanga ntabwo yari igenewe abanyarwanda ku giti cyabo yari igenewe abanyamahanga kugira ngo babasobanurire ukuntu ikibazo uh, cya jusitise interinasiyonali n'imbogamizi yo justise internasiyonali uh, ifite muri mu mubi, byasobanuye hifashishije rwanda e, aho bavuze bati ijustise e, interinasiyonali irimo kuri ubu ngubu ntabwo ishoboka kubera ko buri gihe igira imbogamizi za politique na ziomo aho niho rero bagaragaje ko bashatse uh, gukora ubushakashatsi ku bwicanyi bwakorewe abahutu uh, hazamo ibijyanye na politike na jeo politike bibabagamira biba, mu kuba bakomeza akazi kabo uh, bari bahamagare wa, gukora ariko bo gutanga ubutabera uh, babonye ko ibintu bidashoboka badashobora gukomeza ubutabera uh, uh, haba ku batutsi haba ku bahutu cyangwa ku, ku banyarwanda bahisemo gukora byombi ariko kimwe bagikora mu bwihisho ni ukuvuga ngo bakoze ubutabera ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi ko nicyo cyari kigamijwe nicyo cyari cyemewe byibuze mu baterankunga babo ibijyanye n'ibyakunamahano n'ubwicanyi bwakorewe abahutu bukozwe na efuperi inkotanyi kandi bazizwa ko nyine bari abahutu babihaye bije ariko babikora mu bwihishwa ni ukuvuga ngo niba hangiye gutanga interiviyu ku bijyanye na jenoside yakorewe abatutsi cyangwa gushaka abatanga buhamya ibyo bintu bije ari ijana nzadekarara ko bije ari ijana ariko mirongo itanu niyo nzakoresha indi mirongo itanu nzayikoresha ku rundi ruhande gusa ibyo nzakora bizaba bizashingurwa bwihishwa kugira ngo ngo igihe nikigera hazaboneke ubwa butabera baduhamagaje gukora niho rero itsinda rimwe ryari bagize urwo rukiko mu by'ukuri bahamagaye bataramenya neza ibyo byo bakabimenyera kuri tere nibwo badesize ko bazakora bazakusanya abatangabuhamya n'ibimenyetso byose ku bijyanye na jenoside yakorewe abahutu ariko bigakorwa mu ibanga rikomeye bikabikwa kugeza igihe bizashobora kurangiza hanyuma bikazahabwa banyirabyo cyangwa se kugirangokera kabaye ubutabera inzira niziboneka e, politike i ni, ni kubyivangamo abanyarwanda bo kugiti cyabo atari na justice internationale babe bashobora gushakira umuti ibibazo byabo gushaka uburyo uh, bakwiyunga kugira ngo igihugu cyabo gikomeze uh, kubera ko bo icyo gihe bo batari bagishoboye gubikora kuko cyo cyari cyabajyanye bavuga ko rero nubwo bidashobota icyo gihe bakora ba, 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 ba uko bashoboye bashaka ba ba, ba ibizatuma igihe n'ikigera ubwo bwinge bw'abanyarwanda bushashoboka ko impande zombi zaba zifite e, e, navuga icyo nakwita ibimenyetso ko habayeho uh, amahano uh, kandi yakozwe mu mpande zombi ikorewe impande zombi abanyarwanda hagati um, yabo baricanye ko buri wese agomba kuba konsiya y'ibyabaye akamenya ko ari ibintu bibi kandi ko ingaruka byakoze byagize ingaruka ku banyarwanda bose haba abitwa ngo baratsinze cyangwa batsinze haba abitwa ko babikoze cyangwa babikorewe icyo gihe rero akaba ari cyo gihe cyonyine kandi ntikemeranya nabo ubwiyunge bwashoboka kuko abantu baba bamaze kubona ko ibyo bita amahano ari ari amahano kandi bakabikonkretiza bakabishyira muri bakabishyira muri esipi yabo hanyuma hamwe icyarimwe bakavuga bati ''neva igeni'' ibi bintu ntituzongera kubisubiramo ntihazagire undi muntu uzongera kudushuka gukora ano mahano kuko aya ni amahano yaradushegeshe twese dore byabaye dore ingaruka zabyo dore uko byagenze izo raporo rero ni raporo zikomeza gushimangira ko mu rwanda gushimangira ayo makuru yakusanyijwe politiki yo mu rwanda ihuzagurika mu bijyanye n'ubwiyunge ibintu bihindagurika buri kanya bahindura amazina bahindura ibiti ibyo bintu byose ni ibintu bijyana ni ingaruka nyine z'ikinyoma cyabo ikindi kandi mu ibyo binyoma byose bibagirwa ko nta umunyarwanda aho batabura ayo magufwa abahatuye ababaza barimo ababaza abataburwa ni bane barabizi kubera kuba rero kandi abatuye abatuye aho nibo bakeneye kwiyumva kuri ako gakurako kuri uwo mudugudu niba rero igihugu cy'igihe kikavuga kiti aba bantu ni abajize jenoside kandi atari ko bimeze urumva nta ku rwego mpuzamahanga wenda bashobora gupasa ko mpuzamahanga ntinabyitayeho birapaswa umunsi ejo bikibagirana ariko abo abo byakorewe naho byakorewe na ba nyirabyo ntabwo icyo kintu bakibagirwa barakibuka bakagihererekanya abana babo gutyo gutyo kugeza igihe ibintu ni bibiri wongeye bakamarana cyangwa se kugeza igihe bicaye bakavuga bati nyaboneka aya macenga turimo nta hantu na hamwe azatugeza mureke dushyire akadomo kuri ibi bintu tubimenye tubiselebre tubyibuke twibuke abantu bazize akamaramara kandi duharanire ko ibyo bintu bitazongera murakoze cyane madamu kansinge ku bisobanuro mutanze gusa mpereye kuri icyo kiganiro murimo urimo ngo mbwire abakurikiye iki kiganiro cyacu yuko uretse ibyo perezidati amaze kubabwira dufite inyandiko z'ibanga zavuye mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwari arusha rwitwa agatepeye aho rwari rwamaze gukora dosiye mu gihe rwiyoborwaga n'uramudamu karere de ponte dosiye ijyanye n'abantu bo muri fpr bakoze ubwicanyi bwitwa nabwo jenoside yakorewe abahutu ariko iyo dosiye abo yarebaga ni ubwicanyi bwakorewe mu gihugu cy'u rwanda ntabwo kote yo muri repubulika iharanira demokarasi ya congo bayishyize mu barashyizeho ibyo mu rwanda ni dokima rero nini rwose nayo hano ariko muri iyo dokima berekana uruhare rwa buri ni abasirikare berekana uruhare rwabo basirikare aho bakoreye ubwo bwicanyi ababigizemo uruhare nabo bari bayoboye bakerekana n'ibyaha bakurikiranyweho n'urukiko ku buryo na mandanda rezayin zamaze gutangwa ntabwo ari impapuro wenda tuvuga ngo ni dokima isanzwe ordinaire ni dokima iteyeho n'amakashe y'urukiko n'ibyangomba byose by'urukiko kuko dokuma yari yarangije definitive bamaze kwemezwa hagiye gutangwa uh, uh, mandadare nibwo bahise beguza uri muporokureri karera deriponde ibyo byose rero turabifite harimo bariya abayobozi bakuru amu ngabo bayibingira bajenerali gumisiriza harimo bariya bose bakomeye mu butegetsi bari abajenero bose babaye abagenero inyuma ariko icyo gihe bari abasirikare koroneli major na colonel ibintu bose barimo rero ni ibintu biri nuko dokumante bavuga ntabwo ushobora gukora icyaha ngo ngo uvuge ue kitazamenyekana cyane yari cyaha gifite karagiteri ya genocide cyangwa crime crime contre l'humanité bira ni byaha bikomeye cyangwa ku irimoeaite nibyaha omuga waikoze ngo nibanga gusa iyo abantu bakiri ku butegetsi bashora kubishahisha ariko kubi, byanze bikunze fidaroma bizageraho bije hanze nivyo twatangiye gushyira hanze araho mwavuze no mu ijambo ryanyu muti nta wundi uzaza kubidukorera ni abanyarwanda niyo mpavu rero twahagurutse niyo mpavu uyu mwanya twicaye muri iradio dushimangira ko habayeho genocide yakorewe bahutu ikibazo cya genocide rero cyangwa ibindi byaha byose ni ikibazo cy'amategeko ibyo dutuvuga ibyo dushyira imbere dutanga n'ibimenyetso nk'ibyo bya tpr icyo kiganiro mwagiyeyo mwagiyemo hari na raporo mwavuze zitandukanye zagiye zikorwa kubijyanye

madamu perezidante ntumva nagira ngo mbaze mugenzi wanjye turi kumwe ni umuvugizi wa rbb ubwana turi ku nkiko francis kosaveri niba hari aho niba hari icyo niba hari ikibazo afite yababaza cyangwa nimba hari icyo yifuza yuko mwagorora ku byo mwavuze ijambo ni byawe turi ku nkiko ntabwo mwagushimangira ibyo navuze kumushimira akazi ishyaka ishema rikora cyane cyane guhera umwaka ushize muri uru rwego rwo kwibuka abazize jenoside yakorewe mu rwanda no muri zayire kuri uyu munsi nk'uko twatangiye tubivuga tukaba ahanini ariko kutubwira impamvu tugomba kubikora mu byo yavuze birumvikana yavuze ibintu byinshi mu by'ukuri ingingo zose yazivuzeho avuze ku muco nabivuga muri make ko kandi niko bigomba kugenda nta nubwo ari ku banyarwanda gusa ni mu muco eh, w'ibihugu byose abantu bagomba kwibukwa abantu bagomba eh, guhabwa icyubahiro cyangombwe hano rero bigomba kubaho akarushyo ko eh, abantu babishe bari mu gihugu babyinagaza ababigiriyemo mo ingorane ababuze ababo kandi abo bantu bishwe bakeneye ubutabera bakeneye kwibukwa bakenewe no guhabwa icyubahiro bakwiye kuko mu muco wa kinyarwanda iyo umuntu apfuye agomba guhabwa ibyo rwose ni ibintu tutatindaho ni ibintu dukunda kuvugaho ikindahubwo na mwunganirana garuke aho twanavuze ni uko muri ibi byo kwibuka impamvu tubikora umaze kubivuga mu kanya impamvu ya mbere ni uko abanyarwanda ba nyir'ubwite twe tugomba gufata iya mbere kugira ngo iyo jenoside imenyekane ku isi hose kugira ngo ibihugu kugira ngo inzego z'amategeko zigomba gukora ibikorwa kugira ngo ubutabera bubeho mbese duse n'ababakangurira kubikora kuko mu kinyarwanda baravuga ngo ubabaye niba ubanda urugi nitwe tugomba kubiheraho ku byo rero yavuze ku byo mu kanya nari nkomojeho by'umuco yavuze ikintu cyiza cyane ari n'ikindi kimenyetso cyerekana yuko fpr yari yariteguye mbere yuko inatera yari yarateguye iriya jenoside rwose ni uko yavuze ati ibyo bahora bahindura amazina njyewe ndongeraho amazina y'ahantu kuko burya nabyo biri mu muco aho abantu batuye hagomba kugira uko hitwa ariko murabona yuko fpr imaze gufata ubutegetsi ikintu yirukanyeho mu bintu bya mbere rwose mu myaka ya mbere murabona ko yahise ihindura amazina y'ahantu ibyo rero bikaba binagamije no kugira ngo basisibiranye ibimenyetso by'aho bakoreye ayo mahano kugira ngo abakora ubushakashatsi cyangwa se abantu batahatuye batazajya bamenya abantu uko hitwaga nyamara rero ibyo ni ukwibeshya iyo ikaba ari indi mpamvu ituma muri twibuka kubera ko muri ibi byo kwibuka tuvuga yuko abantu benshi babonye umwanya wo kwiruhutsa umutwaro bari bafite kubera ko bari barabuze aho bavugira abantu iyo baje gutanga ubuhamya bavuga n'amazina kubera ko bibuka ahantu abishwe bari batuye niba barahungaga bakibuka aho babiciye uko hitwaga mu ma jenoside rero hari na jenoside bita jenoside kiritirere ni jenoside y'umuco biriya mu mategeko mpuzamahanga birimo jenoside kilitilere n'iyi jenoside ikorerwa abantu murumva ko ni ibintu byinshi fpr yakusanyije ikabishyira hamwe ayo majenoside n'amajenoside yombi iyi nayo ni jenoside tugomba kuvuga kuko mu bushakashatsi bwagiye bukorwa n'abanyabwenge batandukanye ibingibi birimo ahubwo ikindi kintu nashakaga kugira ngo wenda tubaze madamu kansinge nagiraga ngo agire icyo atubwira ku kwica abantu leze intelekitweli kuko icyo kintu nacyo tugomba kujya tukigarukaho muri jenoside fpr yakoreye abahutu yishe abantu b'abanyabwenge yishe abaprofeseri yishe abarimu yishe mbese aba abo bantu bose dushyira muri kategori y'aba entelekuteri nagiraga ngo tumusabe avuge niba bishoboka atubwireho muri make nuko ishyaka ishema ribibona murakoze murakoze cyane icyo icyo kibazo cyawe ni kimwe mu bibazo nyine bishimangira ko iyo ari jenoside kuko ni ibintu byakozwe kandi byagize n'igihe cyo gutegurwa ukomeje ku bwicanyi bwibasiriye abavuga bikijyana cyangwa se abanyabwenge b'abahutu byaba ubwenge mu byerekeye amashuri cyangwa se byaba ubwenge mu kugira mu kwirwanaho bakaba bakire nako bakagira imitungo bagatunga n'abandi cyangwa se byaba ubwenge mu gukangurira abandi mu kumenya aho ingufu zabo ziri ibyo ni bimwe mu byaranze nyine ubwo bwicanyi ari na cyo ikintu cya mbere cya aribwo buryo bwari bworuganije eee babanje ubundi muri mu buhamya nagiye nsoma ahantu hatandukanye abantu bicaga bakoraga ubwo bwicanyi bari bakeya mu mubare ugereranije n'abicwaga icyo gihe turi kuvuga ngo niba bateranyije nk'abantu magana atandatu ahantu bagiye kubica ababicaga ntabwo babaga ari magana atandatu cyangwa se ngo babe bakubye kabiri ahubwo bashoboraga kuba ari nk'abantu makumyabiri abo basirikare babicaga bashoboraga kuba ari nk'abantu makumyabiri ubwo ni kuvugwa kugira ngo mbereke ukuntu ibintu byari biteguye noneho mu kugira ngo bashobore kujera ubwo bwicanyi bw'abantu babarushaga ingufu bagiye babanzaga baheraga ku banyengufu baheraga ku basore ku bagabo bagenda babica umwe umwe urusorongo kugeza noneho igihe abasigaye bazaba baracitse intege kubera kubura abo bagu batazaba bagiye kubera kwicwa n'inzara kubera ku kwiheba n'ibindi bitandukanye noneho babyita ngo kujera amaso bamara bamara kubikora abo bigije y'ingufu bakabagota abantu makumyabiri bakagobota imbaga y'abantu magana atatu magana atandatu kuko batashoboka kuba atabonaga igihe cyo kwica umwe umwe bagatera amasasu amssbagateramo amabomba amagrenade noneho ubo bakagota agasigaye bakagenda barasabarasa kubuzudufuni hari nayo mpamvu marigira ibyo byose hari bamwe basohokag wa, muri murugo ruvunge bagahunga hanyuma nabo batanga ubuhamya mu, eh, mu, mu, mbib, mbib, site kiing site zitandukanye eh, muri urwo rwego wambaj aba wa intelekituweli muri urwo rwego nyine hari harimo ibyo byose ni uvuga ngo global icyari kigamijwe ko hari uku guca intege kugabanya ingufu kugabanya uburemere bwabo bw'abari bibasiye ni ukuvuga ngo barabanje bagabanye ubwenge navuga serivo y'abo bantu bayikubite uh, bayisegeshe muri serivo iyo gurupe bo bumva barakireye bibasiye ubundi cyi gikurikiraho ko ari bakayigabanya mu ngufu ni bamaze kwica abaintelegitueli abantu bavuga rikijyana icyakurikiyeho cyabaye kwica ingufu ni mwabonye ko abenshi bica abasore kuva ku myaka cumi n'ine kuzamura abagabo abasore cyangwa se aho batashoboye kwica nyuma ya mirongo icyenda na kane bamaze kugera ku butegetsi bose babashyize mu mapirizo bakajya ku gasozi bagahumbahumba abantu bose bafite imyaka kuva kuri cumi n'ine b'abasore kuzamura bakabafata bakabafunga bababwira ko bakoze jenoside ni ibyo mubona mu mapirizo y'icyo gihe bavuga ko abantu bagera kuri miliyoni ebyiri bafunzwe bose bari abagabo n'abasore akenshi bagasiga noneho abagore n'abana bonyine urumva ko n'abagore n'abana ubwabo bonyine bagombaga kwirwanaho babuze ingufu nabo bashegejwe mu buryo mu mutwe kubera ko bari barihebye baragiriwe ubugome bagomba no gushaka ukuntu bakwibeshaho mu buryo bwo kurya no kuryama no gukomeza kubaho byari uburyo bwo kubaca intege nta ntege bari bagifite nabo bambwira nk'abapfuye bahagaze mu by'ukuri iyo rero akaba ari nka nka purane bakoze yo kugira ngo ibyo bakunze kwita ngo karakingi dawuni operasiyo nyine yo kugira ngo bafate abo bantu bo baremye bibasiye bo mu bwoko bw'abahuzungu babashegeshe babashegeshe kubera ideoroji yo bihaye bavuga bati aba bantu kubera impamvu runaka tugomba kubasegesha tukabashishekesha, bakarangira k bumvaga ko ari cyo kibazo ari yo mbogamizi bafite ikomeye bitewe n'amateka bobwabo biyandikiye cyangwa biyumvishije bakuriyemo cyangwa babwiwe na ideoroji bo bakoraga ibintu bashingiyeho bo bavuga bati eh, ibyo bintu tugomba kubikora mu kugira ngo aba bantu batazongera kuzamura gatwe bakongera wenda se bakatwaka ubutegetsi wenda se bakatuganza ari nayo mpamvu iyo jenoside yakorewe abahutu bayise punguza si abazi ubwigiswahire muratubwira ariko ngo ngo baparama bivuga kugabanya ingufu kugabanya ubwenge kugabanya umubare nicyo cyari kigamishwa ni muri urwo rwego rero abashatse ibimenyetso babibona benshi mu matangabuhamya bagiye babikomozaho kandi abatanga abatangabuhamya benshi bari mu basore n'inkumi bakoraga abo ubwo bwicanyi bari baratoranyijwe bakinjizwamo iyo ideoloji bakaba ari bo ariyo maboko yicaga yarasaga yakubitaga udufuni yahambaga situ abo izo nzirakarengane zabaga zibasirwe barakoze arakoze cyane madame kansinge icyo asorejeho hari ikintu tugomba kwibutsa abakurikiye ikiganiro ni uko muri ibi bikorwa bya kinyamaswa byakozwe n'ingabo za fpr inkotanyi bimwe mu bamwe mu batangabuhamya twagiye tubona cyangwa bimwe mu bimenyetso twashoboye kubona ni uko hagiye hifashishwa bamwe mu bantu bahoze muri fpr inkotanyi ariko bakaza gusubiza umutima impembero bakava ibuzima bakajya i buntu bityo bagashyira ahagaragara ndetse bagakora n'inyandiko hari abanditse ibitabo bagaragaza ubugome bwakorewe abantu bo mu bwoko bwabo utu mu rwanda ni muri urwo rwego navuga nk'iyo urebye mu gitabo cyanditswe na buzibiza abdoul yari abivuze abivuze indi iyo urebye ibyatangajwe na bariya ba major firuma iyo urebye ibyatangajwe na ba jean pierre mugabe n'abandi usanga mu by'ukuri harimo ibimenyetso bimwe na bimwe abantu bafataho kugira ngo babone ukuri ku bwicanyi bwakorewe abahutu ndumva rero muri uyu mugoroba ikiganiro twari twateguye twaba tugishoje ariko mbere y'uko dusoza ikiganiro nagiraga ngo mbanze mbaze madame kansinge perezidati w'ishyaka rya ishema pati madamu kansinge muri kino gihe dufite amakuru yuko mwarabitangaje yuko ari mwebwe bahisemo kugira ngo mubakore mwe bwe bahisemo nk'umukandida ku mwanya wa perezida wa repubulika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane mukaba muzajya kwiyamamaza mu gihugu cy'u rwanda ariya i kigali kuri uyu munsi rero ni amahirwe tugize yuko tuba tubafite muri sitidiyo kugira ngo wenda tubabaze na kimwe mu bibazo cyangwa se bibiri mu bijyanye n'izo nshingano mwahawe kugira ngo mutegereje ndetse no kuzajya gusohoza kwiyamabaza mu rwanda turabizi neza yuko bitoroshye hari ingero z'abantu benshi bagiye bajyayo akavuka ibibazo uh, ndetse na ubwanyu bibiri na cumi na karindwi mwagiyeyo ntimwashobora gushyikayo ibibazo n'ubundi byarakomeje ntimwemererwa gushyirwa ku butaka bw'u rwanda kandi muri abenegihugu mufite uburenganzira bumwe n'abahatuye nta mwenegihugu usabwa viza kujya mu gihugu cye nta n'uwangigurwa rwose kujya mu gihugu cye byo tubifata nk'urugomo nagiraga ngo madamu kansinge mu magambo avunaguye mugire ijambo mushyikiriza mugire icyo mubwira abanyarwanda ndabivuga cyane mbereye ko turi kuvuga nk'uyu munsi ku bijyanye na jenoside yakorewe abahutu hari n'abo turi kwibuka ariko ntitwibagirwe yuko hariho n'iyo gahunda y'uko muzajya kwiyamamaza mu gihugu cyane ko iyo tubonye umunyapolitiki iyo tubonye umunyapolitiki byanze bikunze nyine nuko hari n'ibyo tumusaba aba agomba kutubwira uko buri munsi aba agomba kuba yiteguye turagira ngo rero madamu perezidati mutubwire mwabwira hari mbogamizi nyinshi zagiye zigaragara mu bijyanye no kwiyamamaza mu gihugu cy'u rwanda muri ino minsi hari ikintu gikomeye nacyo ngira ngo mvugeho hari ikintu bashyizeho cyitwa minisiteri yitwa mini ubumwe ni minisiteri itari isanzweho iyoborwa n'umugabo njya wacengewe cyane n'ibintu by'ingengabitekerezo iyi minisiteri nayo rero ibyo ikora n'ibyo ivuga nkaba mbona ari bimwe bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda ndetse n'ubwiyunge ndavuga ibikorerwa muri iyo minisiteri uko nkunze kubona za apurikasiyo zabo ibi ndabivuga rero mpereye ko no mu minsi yashize aho ngaho mutuye muri canada hari umudamu werurutse gutangaza amagambo akubiyemo urwango gushyira isoni no gusebanya aho yibasiye aho yumvikanye ku bitangazamakuru kandi yabikorohereze ku itangazamakuru cyo mu rwanda atuka abantu bo mu bwoko bw'abahutu ariko kugeza ubu izo za minisiteri zitwa minubu n'ibindi ntabwo yigeze yamaganwa n'ubwo atari ku butaka bw'u rwanda ariko babe bamwamagana kuko ibyo yavuze biganisha gusubiranishamo abanyarwanda mugihe rero hakiri ibi byose ndetse namwe mu mategeko usanga yashyizweho kugira ngo azitire abanyapolitiki ndavuga cyane cyane bo muri opposition cyangwa undi wese uvuga ibitagenda ibitagenda neza mu gihugu cyangwa undi wese ushaka ko habaho haba impinduka mu gihugu ikintu kiri nka bariyeri kyo nguyu munsi wanoneyo tunaganira tukora iki kiganiro ukaba utaryiminwa uvuga uti hariho abantu bapfuye kuko habayeho jenoside yakorewe abahutu ngeka uko ibi nabyo kuri kigali ni icyaha gikomeye ndagira ngo rero nk'umukandida perezida wa repubulika mubwire abanyarwanda kuri uyu mwanya bakurikiye iki kiganiro uburyo wenda uburyo muri mu magambo avunaguye uburyo mubwire uburyo muteganya gahunda zo kujya kwiyo yamamaza n'izi impungenge buri wese afite icyo muzivugaho ijambo ni eh murakoze cyane urakoze kumbaza icyo kibazo no gusurinya izo izo ibyo je bintu byose biringe by'ingenzi cyane e, ntangira ngira ngusubiza nkubwira ko ishyaka ishema ry'u rwanda ari riri muri opozisio opposition na fpri inkutanyi ntabwo turi muri pozisiyo na fda ntabwo turi muri pozisiyo n'andi mashyaka yose yaba ari mu gihugu ari kumwe na fpr cyangwa atari kumwe nayo turi muri pozisiyo ya fpr inkotanyi nyirizina kubera ko tubona ko uburyo iyoboye igihugu ari uburyo butagira butajyana abanyarwanda ahantu heza ko dushaka ko habaho impinduka impinduka yubakiye ku kubizanyo ukuri kwicuza ibyabaye tukabimenya tukabyumvikanaho hanyuma tukabona kubaka igihugu mu bumwe nyabumwe duhere ku banyarwanda bose kuko dukeneye dukeneye buri muntu wese buri munyarwanda wese yava akagera arakenwe mu kubaka igihugu cye mu kubaka gakondo ye ibyo rero kugira ngo tubigezeho n'uko abantu babbabunze ubumwe nyabwo atari bya fbr nkotanyi birumvikana ko fbrnkotanyi yo ikore ibishoboka byose ikirengera kuko ifite e, uruhare rukomeye ya yagwiriye u rwanda ari nayo mpamvu ishyiraho nyini ayo mategeko icyo twisa amategeko ya aparteg yo kukumira no gutera ku, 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 ubwoba abanyarwanda ngo bata bata batavuga bata ibi bi yakoze igashyiraho nizo nzego za nyirarureshwa e, zivuga ko ziri ku umwe bw'abanyarwanda ariko nyamara ari nzego uh, zibogamye zibogamye kandi zibogamiye mu nyungu za FPL inkotanyi e FPL inkotanyi akaba ari igice kimwe cy'abanyarwanda atari abanyarwanda mukuvuga ngo ntago baharaniye inyungu rusange ahubwo baharaniye inyungu za gace kamwe gatoya ntavuga n'ukorerwa izabubatutsi baba bari kuvuga ahubwo ni agace kamwe ko gashishikarizwa no kuguma ku butegetsi cyangwa se no kure no no ku kugira ngo ukabone ukuntu ugasura ubiba ubutabera bubabaza amahano bakuze twebwe rero nk'ishyaka ishema ry'u rwanda uretse kwibuka turanatekereza no ku kibazo kijyanye n'ubutabera atari ubutabera bwo kwiyo ubutabera ntabwo bita ubutabera bwubaka ubutabera busize ikibanza cyo kubakaho ubumwe n'ubwirinzi bwa nyarwanda nyabwo ubutabera busize ikibanza cyo kugira ngo abantu bashobore kwiruhutsa bashobore kubona aho barira ububabare bwabo bashobore kubona ababatega amatwi bashobore kubona ababafasha mu bibazo mu ngaruka z'ibi bintu haba ababigiriwe haba ababikoze haba abantu abantu bose byagizeho ingaruka niyo mpamvu twebwe turi gushyira ingufu muri muri iyi muri ibi bintu byo kwibuka kuko dushaka no kugira ngo igihe cyo kubaka ubutabera ikintu cyitwa jilisitisi tuzafate gorobaruma ibibazo by'abanyarwanda bose cyane cyane ibi bitavuzwe ibindi byaravuzwe cyane twicare hamwe turebe ukuntu twasigasira imitima y'abanyarwanda mu rwego rwo kugira ngo tubumvishe umunyarwanda uhari wese ko ikibi cyose gikorewe umunyarwanda kigira ingaruka zikomeye kuri twe twese ari na bo ba efuperi inkotanyi nk'uko bivuze bavuga ko baharanira ubumwe bw'abanyarwanda ariko bakaba badashobora k'umugaragaro ku kwerekana ko ubugome bukorerwa abahutu Uh, cyangwa imvugo mbi iserereza abahutu nayo igomba kwamagana ntibayobeye ko ari imvugo mbi ariko ntibashobora kuyamagana kubera ko nabo bafite iyo ngengabitekerezo kandi iyo ngengabitekerezo akaba kandi yayo ndi bakoresha mu gukora amategeko abogamye amategeko yo kwihimura cyangwa se yo gukandamiza uh, cyangwa gucecekesha abanyarwanda rero nk'abanyarwanda nkaba ishema padi ibyo ntabwo ari ikintu cyagombye kudutera ubwoba kuvuga wenda ibitagomba kuvugwa ibyo fpr yahisemo ko bitagomba kuvugwa gukora gushyira urumuri ahari umwijima aho bashyize umwijima ntabwo ari ikintu kigomba kudutera ubwoba ahubwo ni ikintu buri muntu wese uri muri opoziyosiyo ya fpr inkotanyi yagombye ya kugenda akagikora aka kugira ngo abe muri anyuranye kandi abwire abanyarwanda ko uh, icyo abategurira kitari kimwe nkicya FPL ahubwo ari icyiza kugenda bagacukumbura ho handi eh, fpr yarunze wa mwanda yuhisha eh, usohora nawo tukawumena tukawuvana mu nzira ngo utakomeza kumukira abantu bose no kubabuza amahoro kandi ikindi duh duharanira kubibutsa nuko iyo ibintu bitavuzwe bita, bita cyangwa ibi byaha bidahanywe cyangwa ibintu bitaganiriweho e, bibyara izindi ngaruka mbi nta bantu bava ntawo bagiye baguma ahantu hamwe bashyamiranye barwana ibyo rero bigatwara ingufu nyinshi cyane zibuza abanyagihugu gutera imbere zibuza abantu kwiruhutsa ku, ku, e, no kuba bahindura paje bakajya mu bindi byiza bibagiriye bibagiraho ingaruka nziza kurusha kuba horaba hakemberanye mu bintu bihora bibatunika bihora bibababaza bihora bibasubiza inyuma bibatesha igihe cyo kuba bakwiyubakira igihugu cyabo bagasabana nk'abana b'u rwanda murakoze murakoze cyane madamu kansinge ni perezidante w'ishyaka party arakoze umuvugizi w'urwego rwabubatsi abanyarwanda bwana francisco saveri witabiriye kino kiganiro tukaba dushimiye kandi abagikurikiranye bose n'abazagikurikirana mu iri imbere kandi tukaba dutumye madamu kansinge ngo adusuhurize abantu bo mwishema party kandi tunamwifuriza nyine kuzagira amatora meza turacyari kumwe igihe cy'amatora nicyegereza cyangwa igihe cyo kugenda nticyegereza n'ubundi tuzagutumira kuri iyo gahunda yonyine dusabane ubu rero ni umwanya wo kudusobanurira no kutubwira gahunda zawe ufitiye abanyarwanda mu minsi iri imbere mbese muri rusange tuzawugera duhure tuganire twaguhamagaye gusa ku bijyanye no kujya na gahunda zo kujya kwiyamamaza mu rwanda ntahasigaye rero murakoze kandi mugire ibihe byiza turi kumwe tuzahora tubakenere kuko nicyo mwiyemeje rwose mukomere turi kumwe mugire ibihe byiza murakoze nta mibyimbi byiza cya gihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda ni mpundeke mpundeke nange mvuga intimba yashegeshe bavandimwe maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe pfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryange iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryange atakangira ubu ukozwemo atakangira ubu na ke bakintumira atakangira ubu ukozwemo